Muraho nshuti za Tohoza, uyu munsi tugiye kwiga ijambo inzira nyabagendwa. Inzira nyabagendwa rivuze imbago zose z'imihanda minini, amabarabara, aho abantu nyamwinshi bahurira, aho imodoka zihagarara, inzira n'utuyira two ku muhanda, ibiraro, ibyombo, mbese ku buryo rusange imihanda nyabagendwa yose igendwamo ku butaka. Dusubiremo, ijambo inzira nyabagendwa rivuga imbago zose z'imihanda minini, amabarabara, aho abantu nyamwinshi bahurira, aho imodoka zihagarara, inzira n'utuyira two ku muhanda, ibiraro, ibyombo, mbese ku buryo rusange imihanda nyabagendwa yose igendwamo ku butaka. Ngaho rero murabeho, mwakoze kudukurikira. Ubutaha tuzakurikizaho kwiga umuhanda. Ese umuhanda ni iki? Bye bye.